Baroneza, nizera mumeze neza aho muherereye hose. Wabasha kunyumva, nizera ko nawe umeze neza kandi ndakwifuriza kumererwa neza. Ngiye kubabwira inkuru y'ubuzima bwanjye, uburyo nabanye n'umugore wanjye, yarangiza akana tumaranye imyaka itandatu. Akana atanansezeye, ahubwo naramubuze. Ntabwo byoroshye kuba umuntu yavuga ibintu nk'ibi, ariko naragerageza, cyane ko nyine ari ibintu biba byarababaje umuntu kandi byarashenguye umutima w'umuntu, ariko ndagerageza uko nshoboye kose. Nakundanye n'umukobwa, twakundaniye i Nyanza, niho twabaga. Hanyuma fiyansa yacu cyangwa se twakundanye imyaka itatu tutarabana. Turakundana rwose, dukundana urukundo rwiza, turishimana rwose bikomeye. Ariko igihe cyaje kugera mutera inda. Maze kumutera inda, namuteye inda ariko tudafite, mu by'ukuri ntabwo twari dufite ubushobozi bwo kubana, bwo kuba twakora ibijyanye n'ibisabwa byose nyine kugira ngo umuntu akore ubukwe. Ntabwo twari dufite ubushobozi mu by'ukuri. Hanyuma rero ibyo bimaze kuba, byaje kuba ngombwa yuko tubana, kuko nanze kumuta nyine nk'iby'abantu b'iki gihe. Njya numva usanga ukundanye n'umukobwa mwaryamana gutyo, wamutera inda, warangiza ukamwihakana. Ariko nanze kumuhemukira, navuga nti nubwo ntafite ubushobozi, nubwo ntafite ibifatika, ariko byibuze ababiri baruta umwe, aho kugira ngo muterane agende abe wenyine yicwe n'agahinda. Reka byibuze nuko tudafite ubushobozi bwo kuba twakora ubukwe, ariko tugende tubane, tuzashakishe ibyiza tuzabigeraho. Nuko rero twafashe icyemezo turagenda turabana. Urumva twarishyingiye nyine, nuko turabana, tuza kubyara umwana wacu w'umukobwa. Tumubyara mu bintu bikomeye cyane, kuko urubyumva nta bushobozi twari dufite, ariko bwari ubuzima butoroshye. Twabaye muri ubwo buzima, inzara iratwica cyane, tubura ibyo kurya. Sinakubwira rwose, kuko umudamu wanjye yabaga atwite gutyo, tukaba dushobora kumara iminsi ine, itanu tutarya nta biryo dufite. Nta umugore utwite ushobora kumara iyo minsi yose atarya. Urumva ko ari ikibazo gikomeye, kwivuza urumva n'ibibazo. Turasitragoringa, amafaranga gukodesha inzu n'ibibazo. Tukajya iwacu aho ngaho, urumva inzu ziba zikodeshwa make, ariko nayo kuyabona nyine byabaga ari ikibazo. Twabaga turi muri iyi ejo batwirukanye, twagiye mu gushakisha ahandi twikinga. Hari ibintu mu by'ukuri bitatworoheye namba. Hanyuma dukomeza kuba muri ubwo buzima butoroshye, ariko igihe kiza kugera ngira amahirwe mbona ahantu i Kigali akazi. Nabonye akazi ahantu Kibagabaga, murahazi Kibagabaga neza, munsi y'ibitaro niho nabonye akazi. Mbona akazi k'ubuzamu. Hanyuma maze kubona akazi k'ubuzamu, mbiganira n'umugore wanjye turabyumvikana, ariko ntibyari byoroshye. Urumva kumusiga gutyo, kumubwira ngo ngiye i Kigali, nkamusiga muri ubwo buzima, mu by'ukuri ntabwo byari ibintu nyine
byoroshye pe kuba yabyakira, kuba yabyumva, kuba yabishyikira. Ntabwo byamworoye ariko kubera ko kari akazi ntakundi byari kugenda, kandi twari tubonye ikintu byibuze umuntu ashobora gukora kikaba cyatubeshaho. Ntabwo byari kumwemerera kuba yabihakana, nubwo nyine byari bitamworoheye. Icyo gihe rero nafashe utwo nagombaga gufata ndapakira, aramerekeza muri gare, hanyuma ndaza nza Kigali nza gukora akazi k'ubuzamu. Niko kazi nari mbonye, kandi nagashimye Imana kuko urumva twari tumaze igihe kinini cyane nta mikorere, nta buzima dufite mu by'ukuri. Hanyuma rero igihe cyaje kugera ndakora nyine nkora akazi, bakajya bampemba neza rwose nta n'ikibazo. Hanyuma urumva ntangira kujya nohereza noneho madamu udufaranga, atangira kujya abona amafaranga, atangira kujya abona amata y'umwana, amafaranga y'ubukode, amafaranga yo kurya. Mbona ko ibintu bitangiye kugenda neza, kuko burya iyo umuntu amaze igihe nta kazi gutya afite, nubwo wabona akazi ushobora kubwira umuntu umushahara uhembwa akaba yakumva ntacyo wakumarira, ariko wowe amafaranga yose uba wumva ari igitangaza nyine, uba wumva ari amafaranga menshi bitewe n'igihe umuntu aba amazemo. Nta mafaranga, twarakomeje gutyo rero. Hanyuma noneho urumva noneho ntago turi kumwe, ariko tukajya tuvugana kuri telefone bisanzwe rwose, ibintu nta kibazo. Nkajya ngira gutya rimwe mu kwezi nkamanuka nkajya kumureba nkamusura. Hanyuma rero narakoze ngira n'umugisha rwose, ngira umugisha hano nakoreraga, nza kubona udufaranga, nza kugondagonda akazuba iwacu Nyanza rwose. Urumva ibintu noneho bitangiye kugenda neza, tuva mu bukode noneho tujya mu nzu yacu rwose. Turishima cyane, byari ibyishimo bikomeye cyane kuba twari tubonye ikintu nk'icyo ngicyo gikomeye, biratunezeza. Nkajya njya kumureba rero nkongera nkagaruka i Kigali rwose, kuko nakoraga ibishoboka byose ku buryo namera nk'umuntu nyine wagiye nkagenda gutyo, adashobora kunyumva bigatuma nyine wenda bya utera gutekereza ibindi bintu byinshi. Nakoraga ibishoboka byose nkamuhamagara, urumva n'iryo rimwe mu kwezi nkajya kumusura nkamanuka nkareba umwana bimeze gute rwose. Urumva ntabwo nyine ntagiraga kugira ngo dukomeze tube intaci, na niyumve ko nyine namutaye. Hanyuma rero hashize igihe natangiye kujya nakira koru z'abantu bampamagara, batangira kumbwira ibintu bitandukanye, batangira kumbwira ibintu bihabanye, kuko rwose umugore wanjye nta kintu twapfaga, urumva twabaga tutanari kumwe kenshi, ariko twaravuganaga kenshi, ariko mu by'ukuri nta kintu twapfaga cyangwa se nta makimbirane twagiranaga rwose ntayo. Hashize igihe rero nakomeje gukora ako kazi nyine, nuko hashize igihe ntangira kwakira koru rwose zimbabaza, zintera umutima. Ntangira kwakira amakoru y'abantu bambwira ko nyine umugore wanjye nkaca inyuma. Mu by'ukuri ni ibintu rwose numvaga bimeze nk'amatiku y'abantu, bakajya bamamagara bakambwira atari ku mugore wawe, ati ko asigaye amara amasaha menshi atari iwawe, ati se ahantu aba yagiye urahazi. Ibyo bintu rwose bikantera umutima rwose, ariko namuhamagara akambwira ko we nta kibazo, aba ari mu rugo, aba ari kwita ku mwana, akambwira ko rwose nta kibazo. Hanyuma n'ibyo by'abo bantu nyine nanjye urumva ntanataha, urumva byahitaga noneho bintera puresha mu kazi, bigatuma no mu kwezi usa noneho ugasanga ngiye kumureba inshuro nyinshi. Ariko nagaruka i Kigali nkongera nkakira izo mesaje ko tubona umugore wawe
aba asigaye ajya kukabari ibiki ariko ubwo umudamu wanjye yari n'umukristo pe yari umukristo rwose asenga twarasengaga ariko noneho urumva noneho bigeraho barambwira ko asigaye ajya mu kabari agataha yasinze bimeze gute si ibyo bintu waba ubizi birandenga ntangira kumva amatwi yanjye acuje inzereri hanyuma igihe cyarageze rero kubera urumvise ko hari narazakiraga ariko ntataha nkabona umudamu wanjye ni muzima mu by'ukuri naba nkigera mu kazi hashize iminsi nkongera nkumva ibyo bintu ndaremba agahinda karanyica hanyuma rero ikintu cyaje kuba ntacyo cyashinguye umutima wanjye